Ndakwiragije gusa ni wowe nzi ndakwiye. Ntabwo byoroshye, ariko ndabona ndi hafi kuhagera. Se namwe mukajya muri ya ni ibiki se kamara? Noneho wasaze, si ubwo bitangira. Kama. Icyo ni icyo uhetse se? Komera cyane. Ngo iki? Wa mukobwa wanjye. Reka ngo icyo ni icyo uhetse se? Ni umuntu wa mukobwa wanjye. Ariko kaga kabaho mwuka byara umukobwa ari nk'umukobwa kumuhetse ujyayo. Agabanyije amagambo. Ni wa mukobwa wanjye. Reka kuko cyajonye bagihetse, nese umujyanye? Ni ukuvuga ngo ubu ngubu tugiye ku ishuri, ageze mu mwaka wa Umujyanye ku ishuri? None se umuntu uheka ngo agiye ku ishuri se gukora iki? Tugiye ku ishuri kwiga. Ariko abagabo b'imburamukoro babaho koko. Ntabwo ari ukubura. Nese muri kumva ubwo kumva icyo kizakumara iki koko? Urumva mama wiwe, impamvu namuhetse, imyaka agezemo ni myinshi, ntabwo yamubasha. Ariko uretse guta umwanya, urabizi ubukene ufite, uza mwebwe guca inshuro ubone n'umwanya ukwikorera icyo gikumi ngo kigiye ku ishuri. Ni ukugerageza.